Tugiye kwibanda ku bibazo byabajijwe iyo umwe agira ati ibimenyetso by'uburumbuke ku mugore. Ubwo twagiye muri bya bindi twahoze tugarukaho cyangwa tujya tugarukaho n'ubusanzwe niba abantu babana bakaba bagamije gukora umuryango no kubyara ibimenyetso by'uburumbuke ku mugore ni ibihe ariko ubwo n'umukobwa ashobora kubigira hanyuma ubwo n'abakobwa baraza kumviraho. Nibyo ko buriya abantu bakunda kubaza ati ibimenyetso by'uburumbuke ku mugore ni ibihe ariko bajya babaza n'ibimenyetso by'uburumbuke ku mugabo. Nari bukikubaze. Kuko buriya nabyo birahari. Ko nari bukubaze niba n'umugabo aboneza urubyaro. Ibiro nibyo buriya ko buriya ibimenyetso by'uburumbuke bibaho kandi uko abantu bagomba kubimenya. Buriya iyo umuntu abana n'undi ku mugabo n'umugore cyangwa niyo yaba atarabana n'undi ari nk'umukobwa ashobora kumenya niba afite uburumbuke cyangwa akamenya niba ari mu gihe cy'uburumbuke cyangwa atakirimo. Muti yabimenya gute? Icya mbere cyo ni uko twiza tuvuga ryarari ryo gushaka gukora imibonano mpuzabitsina. Buriya ikimenyetso cya mbere kigaragaza ko umuntu ari mu gihe cy'uburumbuke ni uko hari igihe kigera mu buzima bwe byaba ari sari nka buri munsi cyangwa buri cyumweru cyangwa buri ki akumva agize irari ryo gukora imibonano mpuzabitsina. Icyo ni cyo kimenyetso cya mbere cyo kwerekana ko umuntu ari mu kigero cy'uburumbuke kandi ko koko na bwa burumbuke koko bushobora kuba buhari. Iki ni ikimenyetso cya kabiri ni uko buriya iyo umukobwa cyangwa umugore akurikiranye ukwezi kwe hari igihe kigera hakaba impinduka ziba ku mubiri we akaba yakumva rimwe na rimwe nk'ikintu cy'ubushyuhe kiyongereye mu mubiri. Ubushyuhe bujyanye n'ubushyuhe bw'umubiri busanzwe akumva hari igihe bwiyongereye ariko bukajyana n'ubushyuhe navuga bujyanye n'irari ry'ubushake bwo gushaka wenda uwo badahuje igitsina. Icyo nacyo ni ikimenyetso gishobora kwerekana ko umuntu ari mu gihe cy'uburumbuke ko icyo gihe anakoze imibonano mpuzabitsina ashobora kuba yasama. Icyo kimenyetso cyongeraho n'ikindi cya kabiri cy'uko ndetse n'imyanya y'ibanga irabigaragaza. Buriya umuntu ari mu gihe cy'uburumbuke mu kwezi kwe k'umugore cyangwa k'umukobwa n'imyanya y'imyororokere irabigaragaza kuko niyo twigisha nk'igihe nk'uburyo bwo kuboneza urubyaro bwa kamere hagiye tubwira abantu ngo bajye bakurikirana ururenda rushobora kugaragara mu nda ibyara rututse muri nyababyeyi. U Rwanda rero navuga ko ari ukwiyongera k'ububobere busanzwe mu myanya imyororokere y'umugore ariko akiyongeraho n'urwo rurenda navuga n'abantu bashobora kujya bapima wenda yakwikora mu nda ibyara akajya abona ururenda rurenduka rudacika. Icyo ni ikimenyetso kigaragaza ko ari mu gihe cy'uburumbuke. Ikindi kimenyetso nacyo nakongeraho ni uko buriya umuntu ari mu gihe cy'uburumbuke ni uko buriya udusabo twe tw'intanga z'umugore kamwe muri two kaba karekuye intanga y'umugore gashobora kuba ari ak'ibumoso cyangwa ari ak'iburyo kuko kamwe burya gakora ukwezi kumwe k'umugore ukundi kwezi agakora kandi kakandi kakara karasinziriye kagakora ukwezi gukurikiye kuko tugenda dusimburana buri kwezi k'umugore. Iyo gasaba rero k'intanga kamwe karekuye intanga y'umugore bakunda kwita onigi ariko iyo hari kuri intanga y'umugore nuvuga icyo gihe intanga y'umugore yarekuwe nicyo gihe nyacyo cy'uburumbuke bw'umugore. Akenshi rero hari ibimenyetso bishobora kubigaragaza. Hari ibyandi twavuze byo kumva ubushyuhe buzamutse mu mubiri, kumva ubushake buje bwo gukora imibonano mpuzabitsina, akabona rwa rurenda, ariko ashobora no kumva mu gice kimwe cy'ikiziba cy'inda cyangwa mu nda yo hasi mu ruhande rumwe akumva ari kuryaryatwa. Kwa kuryaryatwa icyo bisobanuye ni iki? Nuvuga ko agasabo k'intanga kamwe kaba ko karekuye ya ntanga y'umugore noneho aho ivuye hagasigaye ikintu kimeze nk'igihandure. Numva ni nk'agasebe kasigaye kuko havuye akantu ku gasabo k'intanga hasigaye nk'igihandure kuko rero nyine bari koko nk'akantu wenda k'igihandure gahari ari kurya ryatwa ahandi ku ruhande rumwe ukundi kwezi akazabyumvira ahandi kubera ko udusaba tw'intanga dukora tugenda dusimburana. Ibyo byo ni ibimenyetso bigaragaza ko umuntu ashobora mu gihe cy'uburumbuke kandi koko tubwira nk'abakobwa by'umwihariko
kujya abonye ibimenyetso nk'ibyo abagomba kwitonda akitonda cyane cyane ngo mwiminsi dusike tubibona n'ubushashatsi bw'ikigo cy'igihugu cy'urishami bare burabitugaragariza ko abana b'abakobwa ndetse n'abana b'abahungu usanga basigaye baratangiye gukora imono mpuzo bitsina hakiri kare kandi n'ahantu hanze turabibona babagize ubwo bushake kubyihanganira nyine urabyo none ugasanga hari n'imyitwarire basigaye bagira ibyo kumwiyo bya bwenge ni usanga basigaye banywa inzoga hakiri kare nibi byaje by'uburenganzira bw'abana ugasanga umwana nari ufite uburenganzira bwo kugira inshuti bwo gusohoka kugera gute gusa ya myitwarire ugasanga agiye kwisanzura mu cyaha n'imono mpuzo bitsina ariko ibyo bimenyetso tumaze kuvuga iyo bihari muri kwa kwezi k'umugore ni ikintu kigaragaza ko umashobora nuko ko yabakoze mu mpuzo itsina akaba yatwarinda buri uretse ko nabantu bakuru wenda bakurikira ibyo bimenyetso mu rwego rwo kumenya wenda kuboneza urubyaro kumenya yabyarira niki ariko burya n'abakobwa tubasaba ko ibyo bimenyetso nabo babimenya ariko bakane byitwararika kandi ntibibe intandaro yo kwishora muri mpuzo bitsina ubuntu kwenda bari kumva batari kubyumva nti basama ahubwo bikaba navuga makuru abafasha gukurikirana uko imibiri yabigenda ihinduka no kumenya niba uko bari bazagira uburumbuke igihe bazamaze gushinga ingo zabo murayo mwumva mwabakobwa mwe mujya mwibaza ngo hari ibintu ngo by'umweru ngo tujya tubona gutyo gutyo nyine ubwo n'ujye ubibona nyine ujye umenya ko ari ikimenyetso kisimusiga uri mu burumbuke nuramo kuko zibibona no mpuza bitsina ubwo nyine nawe urabyumva ibiri bube kandi murabizi ingaruka tujya duhura nazo nyine zo gutwara inda zitateguwe noneho docteur waruvuze ngo nkubajije ku bakobwa ubwo nago navuze ku bagabo tubwire ku bagabo ese nawe se bagira icyo gihe cy'uburumbuke ubwo nina ni gihe cyo kuba bateri ntabwo uguraje udufashe hanyuma ese bo tujya tubona ko abagore bashobora kuboneza urubyaro warubivuzeho twibanda cyane ku buryo bwa kamere tubara twigeze kwigisha abantu gukoresha urunigi cyangwa se kureba ibyo bimenyetso umuntu akaba yavuga ati muri iki gihe ntabwo nzakora imibonano mpuzabitsina ku mugabo byifashe bite ura rero n'umugabo burya ntatandukanye cyane cyane n'umugore navuga ko wenda aho batandukaniye nuko imibiri yawe wenda ibihe wenda bitagenda bihura ijana ku ijana buriya n'umugabo agira igihe cy'uburumbuke navuga kiba kuko gikiri hejuru n'igihe wenda navuga kiba kiri hasi buriya umugabo uko byose bikorwa na ya misemburo umugabo nagira wa musemburo mbonera gitsina bita testosterone ubundi abagabo bakunda kutubwira ko hari igihe ku munsi burya ku masaha y'umunsi 24 hari amasaha burya umugabo afite ubushobozi burenze kuko ari cyo cyagihe umusemburo wa kigabo ubo ari mwinshi mu maraso ubwo ni ryari ku bagabo buriya cyane cyane ni mu rukerera mu rukerera buriya niho umugabo buriya abafite imbaraga zo kuba wenda yakora imibonano mpuzabitsina agaterinda afite ubushobozi wo kono ubushake kuko wa musemburo uburi hejo no buri mwishi mu maraso ndetse cyo gihe nacyo navuga ko ari cyo gihe cyiza cyuko wenda koze mu mpuzo bitsina koko intanga y'umugabo ifite imbaraga koko kuko haba hari koko na wa musemburo n'indi misemburo ishobora gutufasha ya ntanga y'umugabo kugira imbaraga zo bwo koko yazavamo umwana koko navuga ufite nk'imbaraga ikindi cya kabiri nuko buriya umugabo nawe ntabwo buriya umugabo yaremwe ngo ajye ashaka gukora imibonano mpuzabitsina buri kanya buriya aho umugabo atandukanye wenda n'umugore nuko umugabo wenda kwa kwezi kwe umugore agira akagira ukwezi kw'iminsi runaka bikangaruka kwezi umugabo navuga wenda ko ukwezi k'umugabo kuba utamenya ngo ni iminsi ingahe ariko buryo umugabo we ukwezi kwe cyangwa gushaka wenda uburumbuke bwe bwiyongera cyane bitewe n'ubuzima arimo ni ukuvuga ngo iki umugabo buriya ufite intego ibyo ndi kuvuga niko nk'uko bagabo bafite intego kuko burya abagabo bamwe na bamwe ntibagira intego abari aho wenda gutya wowe kuko ushobora no kumva ashaka ko arimo mpuzabitsina igihe cyose ariko burya nko umugabo ufite intego akekendagaruka nko kuri abana b'abasore bari nko mu kigero cy'ubugimbi buriya iyo umwana afite intego akaba ari nko ku ishuri ari umwana w'umuhanga
akurikirana amasomo ye neza akiga neza igihe akaba azicyamujyanye ntabwo buryo agira cyakintu kifembariza buri kanya ngo arumva ngo ararikiye ngo gukore mu mpuzo bitsina ahanga ndetse ndanagaruka ko umuntu wenda wihebeye navuga imana ko umuntu usenga cyane umuntu w'umasengesho cyane ntabwo bya bintu byo kuvuga ngo imana mpuzo bitsina ngo iraza buri kanya ngo abitekereze buri kanya kuko aba afite intego arimo kandi kubyandi by'imana mpuzo bitsina uko atari ibintu ashyira imbere aho navuga ko ku muntu w'igitsina gabo uburya ubuzaya bw'imyorokere ubujyana na gahunda ze mumitekerereze arizo za gahunda zituma koko ni mu mitekerereze ye hari igihe avuga ati iki gihe ndi ku kazi runaka ngomba kugakora neza kagakora neza kakarangiza ugasaba ibyo no mpuzo bitsina yabishyize ku ruhande icyo gihe wenda unamukojeje wa mpuzo bitsina arabyara ariko nuvango zya misemburo zamvubura ze zagombye gutuma yantanga koko igira imbaraga koko ikazabona n'umwana wo kusobanutse ntabwo ibiri kuri gahunda neza kuko aba yibereye mu bindi uzasigira gusanga usange nk'abantu babahanga cyane cyangwa nk'abantu bagiye batubwira wenda ko bari nk'abashakashatsi bakomeye cyane bakavumbura ibintu usanga ibintu bijyanye n'imibonano mpuzabitsina babishyiraga ku ruhande kubera ko buriya koko hari n'ukuntu n'abahanga batubwira ko buriya ibijyanye n'urukundo ibijyanye no guta umwanya ku rukundo rumbonera bitsina rutakaza burya navuga ibivumbikisho byinshi by'umubiri ndetse n'abahanga batubwira ko iyo umuntu akoze imibonano mpuzabitsina nubwo ayikora iminota wenda itarenze itanu ariko mu mbaraga bakoresheje zakwiruka ibirometero 42 rero bikatugaragariza rero ko umugabo rero kugira ngo uburumbuke bw'uko boye buhari kandi bushobe no gukora neza ari uko abanza akava mu byara arimo none akagaruka mu buzima busanzwe agakumva atekanye none hagatewe uko yamibona mpuzabitsina kuko ryarayirika yaryaza imisemburo igakorwa neza ko akagira n'ubusabane n'uwo bashakanye n'umugore we kugira ngo nawe koko yazabyara wa mwana wo ugasanga havayo umwana koko usobanutse no kubana ya misemburo n'amarangamutima meza bigatuma ko na wa mwana azaba umwana wenda w'umuhanga cyangwa se nawe ufite imibanire myiza n'abandi babagabo bajya batubaza ngo gutera inda ngo birabagoye ariko nyine twaje no kubona ko iyo umwana yabuze mu muryango byitirirwa umugore ariko twajya mu gice cy'ubuvuzi tugasanga n'abagabo bajya bagira icyo kibazo ariko akenshi ukajya no kwa muganga bakakubwira bati nta kibazo mwiyambaze iyo saha dogiteri atubwiye yo mu rukerera hanyuma mubanze murebe ko hari ikizagenda hanyuma ubwo muzatubwira mu bindi biganiro naka ari umuntu yakongeraho buriya ko ku bagabo ni ikintu wenda abantu batayakunda kuvugaho cyane umugabo navuga urajwe ishinga no kugira ngo abyare umwana ashaka gutera inda buriya ni byiza ko niba ashaka kubikora neza kugera ko bizagenda uko nayo maze kubivuga niba yakora ari nk'umuntu ukora akazi runaka biba byiza gusaba konje akicara agatuza agatekana kuko yatekanye niho koko na bwa burumbuke bwe buzamuka cyane kuko imisembo iriyongera.